ubushobozi cyangwa nko kugira uwago ubushobozi bwose muri rusange busesuye. Umva ari nk'iki wakosora, umva ari nk'iki wakongera mu bahanzi muri rusange? Ikintu nakosora muri rusange nje na blaming abanyamakuru cyane cyane. Nkababwirwa imana babazima bo badakina hip hop ku rwego rwo hejuru muri Afrika cyangwa indi nibwo zitanga message, kuko usanga bakina uburirimbo bw'uburaya bwabo abo ngo ni ba Bruce Melody, ukabona indirimbo batanga na message n'imwe batanga nke baranandakaza buriya byatara abanyamakuru. Wagwa nk'ubushobozi wabakorera iki? Benshi cyane nabirukana, nabirukana ubundi naraza kubirukana tukajya mu mahugurwa. Ukabajyana mu mahugurwa? Nkabajya abandi bashyashya tukamanza tugakora amahugurwa, nkababwira ko ikintu cya mbere bagomba gukora bagomba kuzabumva indirimbo zirimo message. Apana. Niyo nama wabagira abanyamakuru ndetse n'abahanzi rusange? Inama nabagira mbere yo gukina indirimbo bajye bamanza bumva ubutumwa, kuko nk'indirimbo bakina usanga nta butumwa burimo, ni uburaya. Ni uburaya nka ba Bruce Melody urugero. Nuburaya baririmba na usanga na message. Kuki abantu benshi muri ino minsi bari gutinda kuri Bruce Melody? Bruce Melody urabona niwe muntu nyine uri gukora cyane, ukagira ngo azi no kuririmba, ariko urebye nta n'ibintu birenze rwose. Nyine nuko ahubwo abantu uburaya bugezweho bakamukina kubera marari yabo abanyamakuru twavuga ko bafite nk'irari ahubwo byarabarenze. Iyo bavuze uburaya ubundi wowe wumva iki mu buraya? Uburaya ni ugukangurira abana batoya kujya mu buraya nyine, nta kindi. Uburaya nyine ni uburaya, uburaya ni ugusamba. Ariko nk'izo ndirimbo za Bruce Melody nyine umva zikangurira abantu uburaya kwambura kuryamana. Bruce Melody niyo nama we wamugira? Namubwira akabaretse umuziki deja nawe akamanza akajya kwiga ahubwo bakamushyira mu nganda. Yes, ni muri ka kazi kaba katoroshye cyane, umunsi ku munsi tugenda dushakisha abantu bafite impano zigiye zitandukanye, ibihangano ndetse n'impano zigiye zitandukanye muri rusange. Waba ufite impano, waba ufite ibikorwa runaka ushaka kugira ngo umenyekanishe, twaje rero nk'Ikiraro TV. Rero ni muri ka kazi kaba katoroshye, Maître Gustave nagarutse kugira ngo tugende tuganira n'abantu bafite impano. Niga ameze fresh aracyeye. Reka dutangire atwibwira tumenye ese umuntu ugiye kuganira nawe ni muntu ki, ese tubashe kuba twanasobanukirwa ese niki we aduhishe amakuru yawe. Amakuru meza, ubundi izina wanjye ni Mr. Fantomoro. Kubera iki witwa Mr. Fantomoro? Ngenda ahita nkubaza impamvu kuko iryo zina ndaryumvije mpita numva ndi nareka kaye. Fantomoro ni umuraperi nyarwanda nyine tu. Yes, Fantomoro. Yes, kugira ngo abantu bari kudukurikirana, abantu bari kutureba hano kandi bari no kukurikirana nawe, kugira ngo babashe kumenya se Fantomoro ni muntu ki, ivuge nk'umuntu nyine uravuze ngo uri umuraperi. Umuraperi ubundi arangwa no kwivuga, intore irivuga. Mr. Fantomoro yuka yuwa mapare, muzunguza amaboko hano muri pare pare, icyo nifuza nuko turya umuziki pe pare, nyakuba wakuri from Bashire move pare. Yes, urakoze cyane. Iyo ndirimbo yakoze irahari, warasoje kuyikora cyangwa se iracyari muri production ntirarangira? Iyo ndirimbo irahari bayita Pate. Yitwa Pate. Ese uyo bintu bijyanye na music wabitangiye ryari kugeza kano kanya? Sha, ibintu bya music nabitangiye zamani nyine, umuntu na n'ubu ngubu tu umuntu akihatana tu. Gusa mbimazemo igihe, industry nyimazemo igihe kabisa. Wowe se inspiration cyangwa se kumva wifitemo iyo mpano cyangwa kumva wabikora, waba warabikomoye kuri nde, byaba byaraturutse ku kiki kugira ngo uvuge uti njye nifitemo impano yo kuba naririmba injyana ya rap? Njyewe nabyisanzemo n'impano, n'impano yanjye kuva na kera nkiri umwana. Sinanavuga ngo inspiration nayikuye mu bahanzi bandi nagendaga mbona baririmba, ariko nanjye ubwanjye nabyiyumvaga. Nuwuhe muraperi cyangwa nuwuhe muhanzi runaka uvuga ati wireferaho kuba wumva yuko wamwireferaho ukavuganira urumodo wawe mu Rwanda cyangwa hanze? Muri rusange. Muri rusange ni Tupac. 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 Ni iki kintu wavuga kuri Tupac? Tupac ni umuraperi ukomeye cyane, yarabiharaniye kandi ugasanga na story yateraga. Tupac ntabwo ari wa muntu waririmbaga ku bakobwa, yavugaga ku buzima, kandi abaraperi ubundi akenshi usanga umuraperi mwiza ari umuntu utanga message nk'izo zigirira abantu akamaro, avuga ku buzima. Urebye Tupac igihe yaririmbaga yari mu gihe gikomeye cyane, ariko akanga akavuga tu, aya akavuga n'indirimbo ze zitarakinwa ku maradiyo cyangwa kuki. Ni nayo mpamvu mvuga ko anyesipira, kuko natwe turakora wenda ntibigere ku rwego dushaka ko bigeraho, ariko watekereza ukuntu nta muniga nawe byagenze
tugakomeza tukaremeraho tu tumva ko sometime byazagerayo n'iki kintu uvuga wakwiye kuri Tupac cyangwa akuvuga ati Tupac mfite icyo mwigiraho n'inyiriye jambo uvuze ngo yavuze jambo rikomeye n'inyiriye jambo Tupac yavuze n'andubukano kandi uvuga ati jambo ndikemeye Tupac yari umugabo wari ubizi yarazi ko byose bishoboka ikintu cy'ambere yashaka ko umwirabura azagira ijambo abivuga bona n'umwirabura mu icyo gihe na jambo afite ariko arakomeza arabiharanira nyine tu ijana ku ijana bigenderaho kugeza naho umwirabura yageze akagira ijambo akayobora na Amerika ahubwo kandi Amerika ayobora isi nako ushatse kuvuga ko Tupac ari we wagize uruhare runini mu kuba umunyafurika aba yarayoboye cyane nge niko mbifata ubu hanyuma uravuze ngo ufite indirimbo zigiye zitandukanye wakoze zawe zigiye zitandukanye ese kuba waratangiye gukora indirimbo wavuga ko byakugejeje ku kibi bimaze gukumarira iki ni nk'urwe rwego wavuga ko umaze kugera aho nkawe umuhanzi rwego ndangije kugeraho nyine hari abantu ngende mu ndirimbo ndirimba hari indirimbo nangamo mu message tugahura n'abantu bambwira ko hari icyo zabamariye byatumye batekereza nyine ibyo batagatekereje kandi birangije kugira icyo bimariraho kuko ari utuntu nyine nagengeraho nanjye n'inyire jambo umuntu yabara kubwiye ngo wavuze cyangwa waririmbye mu ndirimbo rikamufasha hari nk'indirimbo naririmbye ngira umwana inama ariko muri rusange yari abana ariko yari umwana bayita mu buzima mayisani nagiraga umwana inama ukuntu buzima bugenda nyine tu ariko naje gusanga abantu benshi b'ababyeyi cyangwa bateganya Mr. Fatomur The sun is shine Nu uitați
wagwa nk'ubushobozi cyangwa nk'uwakugira wagwa ubushobozi bwose muri rusange busesuye umva ari nk'iki wakosora umva ari nk'iki wakongera mu bahanzi muri rusange ikintu nakosora muri rusange nje na blaming abanyamakuru cyane cyane nkababwirwa imana babazima bo badakina hip hop ku rwego rwo hejuru muri Afrika cyangwa indirimbo zitanga message kuko usanga bakina ibintu buririmbo bw'uburaya bwabo abo ngo ni ba Bruce Melody ukabona indirimbo batanga na message nimwe batanga nke baranandakaza buriya byatara abanyamakuru wagwa nk'ubushobozi wabakorera iki benshi cyane nabirukana nabirukana ubundi naraza kubirukana tukajya mu mahugurwa ukabajyana mu mahugurwa nkabajya abandi bashyashya tukamanza tugakora mahugurwa nkababwira ko ikintu cya mbere bagomba gukora bagomba kuzabumva indirimbo zirimo message apana niye nama wabagira abanyamakuru ndetse n'abahanzi rusange inama nabagira mbere yo gukina indirimbo bajye bamanza bumva ubutumwa kuko nk'indirimbo bakina usanga nta butumwa burimo n'uburaya n'uburaya nkaba Bruce Melody urugero n'uburaya baririmba na usanga na message kuki abantu benshi muri no minsi bari gutinda kuri Bruce Melody Bruce Melody urabona niwe muntu nyine uri gukora cyane ukagira ngo azi no kuririmba ariko urebye nta n'ibintu birenze rwose nyine nuko ahubwo abantu uburaya bugezweho bakamukina kubera marari yabo abanyamakuru twavuga ko bafite nk'irari ahubwo byarabarenze iyo bavuze uburaya ubundi wowe wumva iki mu buraya uburaya ni ugukangurira abana batoya kujya mu buraya nyine nta kindi uburaya nyine ni uburaya uburaya ni ugusamba ugusambana kuko nk'indirimbo za Bruce Melody urugero ndi kuvasha nuko nanze kuvuga abahanzi bagiye batandukanye ariko nk'izo ndirimbo za Bruce Melody nyine umva zikangurira abantu uburaya kwambura kuryamana Bruce Melody niye nama we wamugira namubwira akabaretse umuziki deja nawe akamanza akajya kwiga ahubwo bakamushyira mu nganda nabaretse deja no gukora hanyuma dusoza ikiganiro cyacu iyo turi gusoza ikiganiro akenshi hari igihe tubaza ibibazo turakubaza ibibazo biri ubundi dusoze ikiganiro cyacu sibyo minisitiri w'umuco na siporo bamwita nde minisitiri w'umuco na siporo Rorore Mimosamani. Rorore Mimosamani. Rorore Mimosamani. Rorore Mimosamani. Ah, Minisitiri w'umuco na siporo yitwa? Sorry. Ncitsemo gato. Usanga kenshi umuntu hari ibintu ahugiyemo. Ibintu cyane cyane deja byo kujya ubuyobozi ntabwo njya nakunda no kubyinjiramo cyane njyewe. Uvuze ko ibintu by'ubuyobozi ndakunda kubyinjiramo. Numvishije wibanze kuri Amerika cyane, sibyo? Amerika umuprezida uherutse wabanjirije uhuriho ubu ngubu bamwitaga nde bamwitaga John Trump inde John Trump John Trump urakoze cyane gira ikintu ubwira abakunzi bikira tuvuga ko dukurikirana kano kanya inama wagira inyunganizi cyangwa igitekerezo inama nabagira bakunda umuziki cyane ariko bite kuri hip hop kuko niwo muziki urimo message zikwiye kabisa indirimbo z'uburaya ibabi bazi bariye bose umuntu agukeneye akeneye kuba murimbira mu birori cyangwa se umuntu akeneye wenda kuba yagukurikirana yagusanga he yagukuraho buri make nyine ikintu cya mbere yashaka contact zanjye kuko njye mba ndi hano GST ndi umuraperi ukomeye hano mu Gatsata Balance na Balance cyane byatari ni nkize platform ukoresha imbuga nkoranyambaga muri rusange urubuga nkunda gukoresha cyane ni nyarwanda.com niyo bita ni nyarwanda cyane cyane aman nuzaza uvuga Facebook YouTube n'ibiki byose uvuga nkoranyambaga ukoresha muri rusange abantu basanga ibihangano byawe ibikorwa byawe cyane cyane YouTube yajya kuri YouTube akandikaho ngo iki akandikaho Black Gold kuko mfite na groupe bita Black Gold ikora iki iririmba ngo njye ndirimba ku giti cyanjye nkanaririmbira muri groupe
Yes, dusoza aririmbira abantu hamwe amasogonda 33 dusoza ikiganiro cyacu. Bashatse kuvuga gusa fanto ngende tenshi bo urebye ndi nk'igiparo cyuzuye hoza misire sizati nyimbesire fanto muri mvuka pfire ubwo reka nzibunuze nzendeke kondisire tesi rakoze cyane reka tugushimire kwizera ko ne tugukenera utatuzongera tugakora ibana cyakari gusa kandi hip hop kumutima mugerageze kabisa sawa sawa.